nyuma y'imyaka 3 uyu munsi uko byifashe nta munyarwanda ukigirira mu gihugu cye nabusa nta munyarwanda ugihinga icyo ashaka mu murima we nabusa nta munyarwanda ukigira uburenganzira bwo kutembera mu baturanyi mu gihugu cy'igituranyi nabusa ibintu byose byabaye ibyaka gatsiko so revolution yibwe na Kagame na gatsiko ke kari kamugaragiye ku nyungu ze bwite ako gatsiko yakubakiye Bugande ako gatsiko abenshi muri bo yafoyerenza utuna nabo ubu bamwe barashwanye kuko umutego w'ikinyoma nk'uko bajya bacumuga no mu Kinyarwanda ngo ushibuka nyirawo akiwubona ariko ibintu byose ibibazo byose byatewe na Paul Kagame mubona ni kuki Kagame yahinduye kutizihiza itariki ya mbere yo kwakira akaba yahinduye ku yindi tariki ntashoboka no kwibuka ahangaha kuko bitera umujinya kandi ari itariki ikomeye amateka y'u Rwanda cyane cyane ko batangiye iriya ntambara n'abayitangiye n'abayishyigikiye mu buryo bwose budasubirwaho impamvu ni iyi Kagame ntashaka ko itariki yibukwa kubera ko adashaka ko izina rya nyakwigendera Fred Rwigema yivuganye ryibukwa no gusibanganya iryo zina mu mitwe y'abanyarwanda icya kabiri nuko abikoze kwaba ari ukuzura akabozi ni akaga kuri we n'ubundi umuzima wa Fred Rwigema uba utamumereye neza urumva rero ni uguhora yibabaza ntabwo rero yabikora ntagomba kwibabaza kuko yishe Rwigema ntashaka ko izina rye rizamuka ntashaka ko rimenyekana ntashaka ko ryibukwa ashaka ko rizimangatana burundu kandi uko agenda nyine atamwibuka niko mu rubyiruko kuko generasiyo y'umunsi ntabwo izi Rwigema icyo ari cyo n'ubu kibabwiye ntabwo bakimenya u Rwanda ruracyakeneye kwigishwa amateka yaryo Rwigema azahora mitwe y'abanyarwanda Rwigema azahora amateka y'abanyarwanda ibyo yanditse inyandiko yanditse ku butaka bw'u Rwanda ntabwo izasibangana ibyo Kagame aribeye n'ingingo ya gatatu ni inkomangwa y'icyaha kuko yahinduye ayo mateka y'umunsi w'itariki ya mbere kutibuka Rwigema n'abandi bose ntabwo ajya bavuga baguye kuri urwo rugamba rw'abarwanyira ntambara ari abakuru bo hejuru ba Bunyenyezi n'ababayengana n'aba Adamu Waswa n'abandi bose bajya baguye muri iyo ntambara kuko dore ko abenshi aribo babivuganye ntabwo ashaka kubivuga kuko nk'uko nabwiye ni ukuzura kabuzi uko rero yahinduye ayo mazina n'abatavugwa n'abato n'abakuru yewe n'abasivili bagiye bapfa bagize uruhare rukomeye mu ntambara abo Kagame atashakaga ntibajye bavugwa kuko ibintu byose mu Rwanda ni Kagame niwe wa nyuma niwe gihugu niwe muyoboro wo kumenyana n'abanyamahanga niwe akontorora buri kintu cyose rero iyo mpamvu ituma uyu munsi utibukwa nako yahinduye n'amazina y'umuturere tw'igihugu cyose kuko byose bituruka ku nkomangwa yo guheshera ikibi impamvu rero nta yindi ni ugusisibiranya amateka kugira ngo ukuri ko ibyahabereye hose muri utwo turere bibemo urujijo bityo bizaveho biyoberana ibyo byose ntibyagizemo uruhare nk'uko ahinduye amabendera n'ibindi byose ubu mbese mu bitega amaso mu Rwanda hasigaye guhindurwa izina ry'igihugu kuri ya ngoma ya Kagame abarwanya iriya ntambara
abasirikare n'abasivili bose bari he? Iyo ni ninyongo twakwibaza. Abantu bose barwanyiriye ntambara bari he? Baba he? Kubera yuko Kagame ari umunyagitugu ukomeye, abakabaye ubayoborana nawe iki gihe cyose kuva intambara yatangira, nk'uko n'abakiriho n'abandi bakabaye bakiriho, ese we yabaye ate? Wari mwe muki? Abandi barapfa, abandi bakasaza, abandi bakabiba imoga, Kagame agahora ahagaraye abenshi banganaga nawe, abenshi yararutaga, batangira nawe rugamba abasivili n'abasirikare. Ariko byagenze bite? Nuko Kagame kubera ushaka kuvuga wenyine no gutegeka wenyine, abantu bose batangiranye iriya ntambara urugamba ari abasivili n'abasirikare bose yarabishe, abatishe yarabafunze, abatafunze bariho bapfuye bahagaze, abadarapfuye bahagaze, yarimye imirimo yababurizamo ntiwamenya ko babaho no kuri iyi si, yewe n'abandi benshi cyane yabateye ubwoba ko n'umutera bwoba baramuhunga, bari mu mahanga barangara. Iyo ngiye akaba ari kushe nangwa se generation ya mbere yatangiranye nawe kabisa gukora biriya byose Kagame ahagazemo, ubu arimo yivuyangamo. Ikushe ya kabiri nawe generation ya kabiri, aba ni abari mu birenge by'abariya bose bakuru navuze mu miryango, umuryango no mu gisirikare, abatangije urugamba ari b'ofisiye, abari babiri inyuma ari abasizi ofisiye n'abasirikare mu yandi mapeti mato n'abasivili bose bari mu nzego zitandukanye z'umuryango. Abo ngabo Kagame yaje kubahangishaho gatoya cyane mu myaka y'ibihumbi bibiri ngira ngo hasi ibihumbi bibiri na cumi, barimo ba Musoni, barimo izo gurupe zose, abasirikare nabo barimo abo ngabo bose baje kuzamurwa nyuma ya abakurikiyeho bose abavanamo. Iyo generation nayo kuko yari ifitanye amasano na bagenzi babo bose bafite icyo bazi ku rugamba, banarukoranye banarurwananye, abo bose iyo generation yose yayifashe kimwe kuko yose imuzi, bakoranye ibintu, batangiranye ibintu, ifite ikizi ku byabaye, baranabikoranye babigizemo n'uruhare babirebe icyuye. Abo bose yarabacukije abavana muri sisiteme. Ubu rero sisiteme iriho ya Kagame ni generation ya gatatu kuva kuri we abo yatangiranye nawe, ubu hariho generation ya gatatu. Abo abenshi muri abo ni abantu batazi FPR, abenshi ntibagizemo uruhare mu byabaye ari igihe cy'urugamba, yewe n'igihe cya nyuma y'urugamba gato. Abo rero Kagame nibo akoresha, kuko nibo akoresha ibyo ashatse byose, kuko biroroshye kuboza mu bwonko abo bose, ndetse bafata Kagame rwose nk'ikigirwamana. Aho nibo dukeneye kwigisha ibyo aya mateka mba mvuga ahangaha nk'ubu nyuma y'imyaka 30. Rero kuri uyu munsi twibuka imyaka 30 kuva dutangije ruriya rugamba rwo kwibohoza. Imyaka 30 dusigiye iki? Imyaka 30 nuko idusigiye igihugu gihabanye n'inzira za demokarasi mu buryo bwose bubaho, ihonyora ry'uburenganzira bwa muntu, ingoma y'ubwicanyi, akarengane katigeze kabaho mu mateka y'u Rwanda ndetse na Afurika, katagira urugero, abaturage bakwa imitungo yabo n'ubutaka bwabo n'ibindi ku gahato nta ngurane. Ngibyo ibintu bimwe by'ingenzi mu myaka 30 idusigiye nyuma yo gutangira revolution. Idusigiye imyaka 30 kugera kuri uyu munsi, umubano mubi bitigeze baho mu mateka y'u Rwanda n'abaturanyi,
kuburyo nta gihugu cy'igituranye na kimwe gicana waka n'igihugu cy'u Rwanda kuri uyu munsi. Ibyo bise murabizi. Idusigiye abaturage bicwa n'inzara, bambaye ubusa, bafite imibereho mibi muri rusange. Itugeje ku butegetsi bwahinduye igihugu cyabo cyayo umurima wa Kagame. Ibi byose birababaje. Iyi revolusiyo ni ukuyanyazwe n'ibisambo. Byimirijwe imbere na Kagame. Byatugurishije mu banyamahanga. Nguko uko nyuma y'imyaka 30 rero revolusiyo yacu yibwe. Ni nibyo idusigiye. Imigambi yose yari igamijwe yabujijwemo n'agatsiko kayobora na Kagame. Ngicyo cyo nasangira n'abanyarwanda kuri uyu munsi rero, mukomeze mufatanye mwibuka amateka y'igihugu cyacu, ibyo cyanyuzemo, niriwe kukiberamo.